Ndakwifuriza gukomeza kumererwa neza cyane. Uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku kintu kivuga ngo ibintu bitanu biranga umugore abamenyanye nawe bose batibagirwa na rimwe mu buzima. Umugore abamenyanye nawe bose batibagirwa na rimwe mu buzima bivuga ngo abafite ukuntu ateye, abafite imico runaka yihariye ku buryo abantu bamenyanye nawe bose batajya bamwibagirwa na rimwe mu buzima, cyangwa se kumwibagirwa bikaba byabatwara igihe kinini, bikaba byabibera ibintu bikomeye cyane. Burya rero abantu usanga bafite kamere zitandukanye. Hari abantu usanga aho banyuze hose ari abantu koko bahora bibukwa, kuko bagira umutima ukora ku bantu bahura nabo cyane, babandi bagira icyo twita mu Kinyarwanda umutima mwiza. Hakaba n'abandi bantu upfa kubona utandukanye nabo ukiruhutsa ukavuga uti Mana yanjye sinjye wahera. Ubwo rero hakaba n'abandi bameze nk'abatagira icyo bica, bakaba bameze nk'aho batagira n'icyo bakiza. Abava mu buzima bwawe rero ntubyiteho cyane, ndetse hakaba hari n'igihe rwose ushobora kutibuka yuko wigeze kubana nabo. Ibyo ngibyo byose bibaho, ariko by'umwihariko hari abagore bagira imico ituma batava mu mitima ya benshi, cyane cyane mu mitima y'abagabo bigeze kuba bakundana n'aba bagore cyangwa se bigeze kubana n'aba bagore, ugasanga nyine ntabwo bava mu mitima yabo. None se wowe ureba iyi video muri aka kanya, waba wiyiziho kuri bene uyu mugore, umugore abandi badapfa kwibagirwa, cyangwa se abantu wamenyanye nabo bose, abo wahuye nabo mu buzima badapfa kwibagirwa? Ese wowe mugabo urimo kureba iyi video, hari umugore uhise utekereza ukavuga uti kanaka reka nze kumva yuko ibyo bituma ntamwibagirwa, bituma atamvamo, ari byo bagiye kuvuga yuko bituma ari byo abo bagore bandi nabo baba bafite? Abantu rero babanye n'uyu mugore, abagabo yakundanye nabo mu bihe byashize, ntabwo bajya bamwibagirwa na rimwe, no kumwibagirwa birabagora cyane. Usanga rero abantu babanye n'uyu mugore bibuka, bagatekereza kure, bakifuza uwamugarura mu buzima bwabo, nyamara wenda bitanagikunda. Nguhaye ikaze rero muri video y'uyu munsi, kandi nkwibutse yuko niba utarakanda subscribe ukwiriye kubikora, hanyuma tukabona gukomeza iyi video. Kandi subscribe kuko bigira akamaro gakomeye cyane, bituma umenyeshwa video zasohotse, bityo ukaza kuzireba wabitekereje. Dore rero imyitwarire itanu, niyo ngiye kugarukaho, imyitwarire itanu gusa y'ingenzi ituma abagore bamwe baba abantu batajya bava mu mitima yabo bamenyanye nabo, ituma abagore bamwe baba abantu bigoye kwibagirwa mu buzima. Uyu mugore rero icya mbere ni uko abantu batamwibagirwa kubera ko abazi gukunda. Uyu mugore abazi gukunda kandi agakunda nta buryarya. Uwo yakunze amukundana n'umutima we wose, kandi yabona bidakunda ntamurye umutima, ahubwo akamwemerurira akamubwira ko bidakunda. Abantu rero bakundana nawe ababwiza ukuri uko ibintu bihagaze, ntawabo yifuza gukomeretsa umutima cyangwa gutera igihe. Uyu mugore ntabwo acira abantu imanza, ahubwo abatega amatwi akabahumuriza, kandi akamenya gukurikirana intumbero ye ntawe ahutaje. Nguyu rero umugore abantu badapfa kwibagirwa mu buzima, ikintu cya mbere kimuranga. Hanyuma icya kabiri, uyu mugore abazi guha abandi morale, abazi kubaha morale, amenya gutanga inama zubaka ku bamukikije, ku nshuti ze, kubo bakorana, ku buryo inama atanga usanga zigirira benshi akamaro, ndetse bigatuma bamwe bagera ku ndoto zabo, akabakura ku rwego rumwe akabageza ku rundi, bityo bigatuma bamuzirikana koko. Na nyuma y'igihe kinini rero batagihura, uyu mugore ntabwo bamwibagirwa, aguma mu bitekerezo no mu mitima ya benshi. Ese nawe uteye gutyo? Uri wa muntu ugira abandi inama? Uri wa muntu wifuriza abantu bose ibyiza? Uri wa muntu wifuza ko abantu bose muhuye bava ku rwego rumwe bakimukira kurundi kandi bagana heza? Hanyuma icya gatatu, uyu mugore buri gihe ahorana akanyamuneza, inseko buri munsi igaragara ku munwa we, haba mu bihe byiza haba no mu bihe bibi, buri gihe asekera abahuye nabo, niwe uhinduka isoko y'umunezero mu bantu bose bamukikije, niwe uhinduka isoko yo gusobanukirwa k'umunezero burya udaturuka mu byo duhura nabyo buri munsi, ahubwo ko burya umunezero tuwishakamo, umunezero ndetse tuwifitemo, kandi tukawubiba mu bo duhura nabo bose. Donc buri muntu yakagombye kuba isoko y'umunezero aho ajya hose. Uyu mugore rero aba ari isoko y'umunezero guhera mu rugo rwe no kugera mu bandi bose bamukikije. Umugore abantu batajya bibagirwa cyangwa se kubibagirwa bibagora, kumwibagirwa bibagora cyane, icya kane kimuranga ni uko yubaha abandi. Ni umugore wubaha,
ubaha abandi uko yaba ameze kose biba rero bimurimo ntabwo ari ibintu biva kure ntabwo ari ibintu ashakisha icyo yaba ari cyo cyose uko yaba ameze kose ndetse naho yaba huriye n'aba bantu ahariho hose usanga abubaha usanga yubaha abandi buri wese rero amenya agaciro uwo muntu bahuye afite ntabwo akarebera mu butunzi cyangwa se mu bindi bintu bihambaye ni wa muntu usanga yubaha buri muntu wese mu rwego rwe mu buri muntu wese mu cyiciro cye n'umugore wubaha abandi hanyuma icya gatanu kiranga umugore abantu badapfa kwibagirwa mu buzima bwabo iyo bigeze guhura nawe ni umugore utajya atsindwa umugore utajya atsindwa wa wundi buri gihe iyo avuze ati njyewe niyemeje kugera kuri iki akora mpaka kigezeho akora n'umurava kandi kareba kuri ntabwo ajya muri bya bintu dukunda kuvuga ngo ibintu byo kwirya cyangwa se byo kwanza kureba inzara zanjye ziracika ye biragenda gute na gute cyangwa se ngo atangire kuvuga ni ndamuka nipfushije ubusa nkatangira kuvuga yuko ibintu bingoye maybe nibwo hari abandi batangira kungirira impuhwe cyane cyane abigitsina gabo cyangwa se bagatangira no kunyitaho no kunkunda uyu mugore we ntabwo ari uko ngo kwateye icyo yiyemeje akora cyane kugeza kigezeho akorana umurava kandi akareba kure nta bimushuka cyangwa bimurangaza ngo bimuze kugera ku ntego ye intego yiyemeje iyo yayiyemeje bya bintu byo kuvuga ngo turi mu rukundo ngo ibiki n'ibiki cyangwa se ngo hari ibindi bintu bishaka kumuza kugera ku ntego ye ibyo ngibyo abihungira kure ababishyize ku ruhande ibi rero bituma abantu benshi cyane cyane abamukikije cyane cyane noneho abigitsina gabo bamukunda cyane bakamwishimira bakamutangarira ndetse bakamwifuza ibi ngibi rero bigatuma batamwibagirwa na rimwe mu buzima kabone na nyuma y'imyaka myinshi batakibonana cyangwa se baratandukanye ese uru uyu mugore abantu bahuye nawe batajya bibagirwa mu buzima cyangwa se nuwagerageza kukwibagirwa bikamunanira bikamwangira kubera yuko ufite iriya mico itanu n'iyindi irengaho ese urifuza kuba uyu mugore abantu batajya bibagirwa niba urebye ugasanga muri iriya mico wari ufitemo nk'umwe gusa cyangwa ibiri wikumva ko uri umunyantege nke wikumva ko ibyifuzo byawe bizahazwa n'abagabo wikumva yuko nta kintu ushoboye wikumva yuko ngo abagore ngo batunzwe no kuba nyine bafite abagabo biteteshaho cyangwa se abagabo babatunga cyangwa se ngo batunzwe n'ubwiza bwabo n'ibindi bintu byinshi ahubwo ibuka ko wowe nk'umugore wifitemo imbaraga nyinshi cyane ko wifitemo byose ko wifitemo byinshi ko wabisoko y'umunezero n'ibyishimo haba kuba mu muryango wawe mbere na mbere kuba mukorana mu nshuti zawe naho unyura hose ushobora kubisoko y'umunezero ibyo wakwifuza rero kugeraho mu buzima uramutse ubishyizeho umutima byanze bikunze ubigeraho pe birakunda biragera ukabigeraho bien sûr ntabwo bivuga yuko hari ibintu ushobora kwifuza kugeraho ariko ugasanga ubyifuza mu buryo budakunda ni nayo mpamvu twavuze ngo uyu mugore areba kure tuvuge urugero niba wifuza gutunga indege cyangwa se kandi ukifuza gutunga indege no nta n'igare ufite ariko utanabasha kureba inzira uzanyuramo kugira ngo ya ndege uyigereho hari igihe ushobora kugorana ko ya ndege wayigeraho ariko hakaba n'undi uvuga ati indege ngomba kuyitunga ariko akaba areba ngo sitepu nzanyuramo nizi kugira ngo mbigereho nibyo ngibyo ndimo ndavuga ni ukuvuga ngo icyo watekereje kandi ubona neza inzira zikuganisha kuri icyo kintu byanze bikunze ukigeraho apana gutekereza ibintu bidashoboka ndagushimiye cyane rero kudo shapo ku bagore mwese mufite iyi mico ikomeye cyane imico ituma abantu muhuye nabo bose mu buzima batabasha kubibagirwa cyangwa se kuba babibagirwa bibagora cyane babagore iyo uvuye mu buzima bw'umuntu yifuza ko wabugarukamo ukaba uri wa mugore w'isoko y'umunezero mbere na mbere mu rugo rwawe no mu bo uhura nabo bose reka mbabwire ngo rwose ibyo ni ibintu byiza cyane niko kamaro k'abagore muri sosiyete ni mwebwe mutuma ikomera kandi ikagira uburyohe reka rero nkubwire ngo kanda subscribe niba utarabikora ndagushimiye cyane wowe wabikoze ubwo iyi video yari irimo ndagushimira cyane bikomeye wowe wakanze subscribe kera hanyuma gukanda like ni ibintu by'ingenzi cyane gusharinga n'abandi nabyo ni ibintu bikomeye cyane igihe cyose wabikoze ujye umenya yuko umutima wanjye ugushimira cyane kandi ngusabira imigisha ku Mana Imana iguhe umugisha ukomeze kugira ibihe byiza cyane.